yes, bakunzi ba People TV, nizere ko mumeze neza cyane. Niba mumeze neza njyewe na gose nanjye murabyumva ko meze neza cyane. Hanyuma bakunzi ikipe ya Rayon Sport rero, reka mbabwira akantu gashya hano. Muribuka neza ko ikipe ya Rayon Sport yagendaga muri BC 2019, iyi BC yaje kuyamburwa nyuma y'igihe gito. Ubuyobozi bushya rw'ikipe bukaba bwatangaje ko bugiye kuyigarura. Iyi kipe ya Rayon Sport muri 2019 ku ngoma ya Perezida Muvunyi nibwo rero yashyikirijwe ku mugaragaro IBIS na Kagera Moto, akaba ariyo yagombaga kuzajya itwara abakinnyi ndetse na staff b'ikipe, haba mikino yayo ndetse no ku myitozo. Bivugwa ko rero ikipe buriya yari ibariwe agaciro nibura ka miliyoni ijana z'amafaranga y'u Rwanda, kubera ko icyo gihe nurumva uburyo byari bimezemo. Ikipe ya Rayon Sport yari imeze neza cyane, murabyibuka yatwaye n'igikombe cya shampiyona. Ku ikubitiro rero ikipe ya Rayon Sport yahise yishyura miliyoni 45, hanyuma impande zombi zumvikana ko asigaye azishyurwa gahoro gahoro kugeza ashizemo, mu gihe impande zombi zari zumvikanye ikipe itabikora ikamburwa iyi modoka bisi nziza cyane, iriho n'ibirango by'ikipe yare cyangwa se amabara ikipe ya Rayon Sport. Rayon Sport rero ntiyishyuye amafaranga yari asigaye, maze akagira motoro basubirana imodoka yabo nk'uko amasezerano bari bafitanye yabivugaga. Amasezerano akaba yaravugaga ko Rayon Sport ninanirwa kwishyura amafaranga asigaye akagira motoro izisubiza imodoka yayo, kandi ntisubiza ikipe amafaranga yamaze kwishyura ubwo zazi n'imirongo ine zose zari zimaze kugenda. Ibi rero niko byaje kugenda muri 2019 ubwo Rayon Sport yaje kuyoborwa na Sadat Munyakazi. Iyi modoka iza gufatirwa kugeza amagingo ya ingoma ya Sadat, niyo mubyibuka neza, niba mubyibuka ukuntu byagenze, yaje kurangira Uwayezu Jean Fidele nawe aza kubazwa iby'IBIS yari yarafatiriwe na Kagera Motor, nyamara Rayon Sport yari yaramaze kwishyura miliyoni 45 atagombaga gusubizwa, maze uyu mugabo asubiza avuga ko abasinyiye amasezerano bakoze amakosa akomeye. Urumva ko yari amakosa miliyoni 45 zivuye muri ekipe, ubwo bivuze ngo zari muri ya myenda ya miliyoni 500 ikipe ya Rayon Sport yari irimo. Kugeza amagingo rero akaba ntawe iyi bisi yaherukaga kugaragara ndetse no kugendwamo. Gusa mu cyumweru gishize ubwo habaga inama rusange ya Rayon Sport ndetse n'amatora y'ubuyobozi bushya, mu ijambo rye Paul Muvunyi watorewe nk'umuyobozi mukuru w'urwego rw'ikirenga rwa Rayon Sport, ubwo yavugaga ko kuri iyi bisi yavugaga ko bagomba gukora vuba na bwangu, harimo no ko iyi bisi yagaruka. Amakuru ahari kandi agera kuri People TV akaba avuga ko Rayon Sport yamaze kumvikana na Kagera Motor ko basubiza imodoka na bakishyura miliyoni 55 z'amafaranga y'u Rwanda zari zisigaye bitarenze uyu mwaka w'imikino. Iyi kipe ariko nanone yasabwe kwishyura miliyoni 9 yo gusana ibyangiritse kuri iyo modoka, dore ko imaze imyaka hafi 5 idakoreshwa. Bikaba rero biteganyijwe ko nta gihindutse vuba cyane iyi bisi abakunzi bayo mwongera kuyibona igaragara igenda mu mabara y'ubururu n'umweru aranga ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ibirango by'abafatanyabikorwa byayo batandukanye itwaye abakinnyi b'ikipe ikundwa na benshi mu gihugu. Abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport rero, jya aho ngaho kuri subscribe kuri People TV, ukande like, ushyireho comment ndetse na share, ubundi iyi nkuru ya Rayon Sport igere kuri benshi ndetse tuzajye tubana no mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bikugeraho umunsi ku munsi kuri People TV Rwanda.